Yes, tubahaye ikaze nanone turi GC cyangwa se Gisenyi komisiyoneri. Murabona ko turi muri site, turi hamwe n'abatekinisiye ba site ndetse na rwiyemezamirimo wa site. Turi kampani ebyiri, hari Gisenyi komisiyoneri musanzwe mumenyereye cyangwa se GC, tukaba dufite na Kivudak Rio Estate. Izo ni kampani zitanga serivisi za Rio Estate hano mu gihugu cy'u Rwanda, hiyongereyemo hano hirya Goma mu baturanyi turahari rero. Uyu munsi rero turi muri site nshyashya, site igabwe vuba, yapudetinzwe vuba hano mu karere ka Rubavu, iri mu gace kitwa Brasserie, agace keza k'ubukerarugendo dufite uyu munsi. Turame n'abatekinisiye bagiye kugenda batwibwira, hanyuma dukomeze ikiganiro. Murakoze cyane. Nitwa Mbayiha Slava, akaba ari nge rwiyemezamirimo ushinzwe gutunganya ino site. Murakoze. Nk'ibisanzwe rero uko twakomeje kubibabwira, turi ku birometero 5 uvuye Serena Hotel werekeza Brasserie. Iyi ni Kivudak Rio Estate. Nk'ibisanzwe twageraga ngo tubereke ibyiza bya site ndetse n'iterambere ry'akagari kugera ku rwego rw'igihugu. Murakoze, nguko bisanzwe twaje duhagarariye komite ya site ya Rubona, ngaba muri iyo komite shinzwe, ndi vice president wa komite. Murakoze. Ngaba nitwa Jean Pierre Nizeyimana. Yego, ni byiza. Nitwa Ntezaremye Emmanuel, nkaba ndi president wa site ya Rubona iri mu murenge wa Nyamyumba, ikaba ikoze ku midugudu 3: mudugudu wa Kabuye Kera, mudugudu wa Remera n'umudugudu wa Rurembo. Murakoze. Bose twifuje kugirana ikiganiro n'ubuyobozi butunganya site kandi n'ubuyobozi bushinzwe site. Murakoze cyane. Yes, bugumanye mikrofone turagenda tuyisangira. Uyu munsi rero reka mbabwire gahunda ihari muri iyi site. Murabona ko tumaze igihe tugaragaza ko site yatangiye ku mugaragaro, ariko uyu munsi iyi saha nibwo duhawe karibu nka kampani kuza gukorera muri iyi site. Mahanga murabireba aho uherereye hose, utanyuze muri izi kampani zombi, Gisenyi komisiyoneri ndetse na Kivudak Rio Estate, ushinzwe site arabihereza umucyo. Ariko reka dutangirire kuri perezida wa site, ahereze ikaze abantu bashaka kuza gushora imari hano hantu. Turasoreza kuri bwana ufite iyi nshingano yo kuyobora iyi site ndetse no kuyitunganya, atubwire imihanda uko itarashe muri iyi site, atubwire imihanda bateganya gushyiramo, ni kaburimbo se cyangwa se n'umuhanda usanzwe wo gushyiramo amabuye. Muri make aratubwira gahunda y'uyu muhanda n'iterambere uzanye ku banyarwanda batuye by'umwihariko hano muri zone turimo ya Kabizi. Hanyuma rero reka duhere kuri perezida ushinzwe site. Yego, ni byiza kandi n'ibyishimo n'umunezero kuba mudusuye muri site kugira ngo mumenye amakuru ya site yacu ya Rubona yo mu murenge wa Nyamyumba, mu kagari, mu mudugudu wa Kabuye Kera n'umudugudu wa Remera n'umudugudu wa Rurembo. Site rero ni site nziza iberewe n'ikiyaga cya Kivu, harimo ubukerarugendo, harimo no gutura. Twashishikarizaga bose abatugana kareba site uburyo imeze n'uburyo iri kubakwa n'uburyo ihagaze neza, ku buryo mu minsi iri imbere muzabona izaba ari site iri nko mu masite 3 yo mu bwiza nyaburanga bw'igihugu cy'u Rwanda. Iyi site rero izaba ikomeye, nubwo mwumva za Kigali, mukumva za Gasabo, mukumva za Cyangugu, iyi site izaba iya mbere. Abayigana nimuza muri benshi mukaza kuyituramo, muzabona yuko ni site iberewe n'umugi, harimo amahoteli, harimo amaresitora n'ibindi byinshi cyane. Yes, urakoze cyane. Twakomereza kuri vice president wa site, nawe agira icyo atangariza abanyarwanda. Yego, murakoze. Nga vice president wa site, nguko mubibona ko iyi site ngewe ndabanza gushimira nyakubahwa perezida wa Repubulika, anariwe dukomoraho imiyoborere myiza
wadutekerereje kugira ngo iki cyanya cy'iyi midugudu itatu Rurembo, Kabuye Kera ndetse na Remera batunganye iyi site kugira ngo abashoramari cyangwa se abanyamahanga bashaka gutura ahegereye izi nkengero z'ikivu cyangwa se z'amazi babashe gutura ahantu hatunganye heza bibonera amahumbezi yo mu kiyaga cya Kivu. Turamushimira cyane kandi tunashimira ubuyobozi bwacu bw'akarere ka Rubavu butuba hafi ndetse n'ubuyobozi bw'umurenge wacu wa Nyamyumba by'umwihariko n'akagari ka Rubona batuba hafi kugira ngo babashe gukurikirana umunsi ku munsi itunganywa ry'iyi site. Ngewe rero nka Vice Perezida ndakangurira rwose abashoramari rwose ngo baze site irakinguye kugira ngo baze bagure ibibanza bubake, kandi dufite abashoramari batatu bamaze kubona ibyangombwa bibemerera gutangira kubaka, kandi n'abandi nabo nibaze bagane ubuyobozi bwa komite ya site maze tubabwire ibisabwa, nk'uko na rwiyemezamirimo wacu agiye kubasobanurira byimbitse uko uyu mushinga uteguye. Murakoze. Yes, murakoze cyane. Wiriya ni Vice Perezida wabanje wakurikiye ni uyu ni Vice Perezida, uwamubanje ni Perezida w'iyi site. Hanyuma rero tutarajya kuri rwiyemezamirimo w'iyi site, ubwo ni bose wacu. Ese tutarajya kure, aka kagari turimo by'umwihariko iyi mihanda yose igiye kujyamo kitwa ngo iki? Ni site ya Rubona. Site ya Rubona. Ubwo rero abambazaga site uko yitwa abayigereranyaga na brasserie, yego nibyo ni agace ka brasserie, ariko turi muri site ya Rubona aho uba witegeye ikiyaga neza 100%, uba witegeye amashyuza, uba witegeye karakarwa dufite, kuba witegeye ku kabakobwa. Iyo ni site izaba ifite ubukerarugendo hano mu karere ka Rubavu 80%. Twagiye kuri rwiyemezamirimo atangira ababwira amazina nubwo ariyo twahereyeho. Rwiyemezamirimo, iyi site mutuzaniye hano muri aka karere ni nziza rwose, ariko hari impungenge abaturage bafite natwe dufite muri rusange. Mbese iyi site igizwe n'imihanda ingahe? Ese umuhanda mwatangiye gukora uzatangira gihe ki ugarukire kuri tariki? Ni ryari tuzasoreza gukora iyi site? Ikindi, iyi site aka kanya mutangiye kuyitunganya, ibyangombwa birahari byo kubaka ku buryo umuntu ushaka kuza gushora imari hano mu karere ka Rubavu yemerewe kubona ibyangombwa aka kanya? Ni ibibazo bitatu, muradusubiza mukagira n'ikindi kintu mutangariza abanyarwanda. Okay, murakoze cyane. Nkuko nababwiye mu mwanya ushize nitwa Mbayihasi Lava, akaba ari ushinzwe gutunganya ino site. Mu by'ukuri ibyo bibazo bitatu ndahera ku kigendanye n'imihanda uko ingana cyangwa uko ireshya. Hano muri site nk'uko itegeko ribiteganya, imihanda ifite metero 9 y'ubugari, niko yose ireshya, uretse imihanda imwe n'imwe igiye ikoze ku ma land use y'ubuhinzi, ariko ubundi imihanda myinshi hano ni metero 9, niyo standard mu bugari. Hanyuma twaba dufite imihanda ingana n'ibirometero 9 byose hamwe ikoze ino site. Iyi site igizwe na hectare 48, ikaba irimo ibibanza 560 bishobora kubakwa. Ikindi nakongeraho nuko iyi site turimo turayikora, twatangiye kwikora umwaka ushize, ubu ngubu irenda sa nkaho igeze ku musozo wayo. Nuvuga ngo turaburamo nk'ukwezi kumwe kugira ngo tube turangije gutunganya ino mihanda yose. Nkuko namwe mubibona, urabona ko tuyigeze kuri ubu dufitemo imihanda y'ibirometero 7, turaburamo ibirometero 2 gusa. So ikigendanye n'ibyangombwa byo kubaka, ibyangombwa birafunguye hano muri site. Umuntu ushaka kubaka rwose igihe yujuje icyo site isaba, icyo ubuyobozi busaba, amalista arahari icyo bisaba kugira ngo umuntu yubake, site irafunguye ku muntu wese ushaka kubaka. Kandi harimo land use zitandukanye, harimo R1, harimo R2, harimo R3, harimo ubucuruzi, harimo ubukerarugendo, commercial zone, harimo n'ubukerarugendo. Urumva ko ibyiciro byose hano birateganije rwose. Yego, murakoze. Yes, murakoze cyane. Ugumanye microphone. Murakoze cyane. Ikindi kibazo tugiye gusorezaho, ese iyi zone turabonamo ibyiciro bigira muri 4, R1, R2, R3 ndetse na
zone y'ubukerarugendo. Ese iyi mihanda iri gutunganya ni kaburimbo bitari ibanga, mwadusobanurira kugira ngo n'utureba ukurikirana iyi video amenye ngo umuhanda uri gutunganywa ni kaburimbo cyangwa se ugiye gukorwa kushe ebyiri, hari kushe ya mbere igiye kubanza, iya kabiri izaza ari kaburimbo. Ibyo nabyo leta ibi bifite mu nshingano, cyangwa se umushoramari uba ufite uyu muhanda aba bifite mu nshingano. Mwadusobanurira. Yego, iyi mihanda uburyo iteganijwe gukora muri site nko mu gihugu hose, turabanza tugahanga imihanda tukayitarasa kwanza, ikabanza ikagaragara n'umuturage utunze ubutaka aha akamenya ngo iki gice cyagiye mu muhanda, iki ngiki nicyo nsigaranye. Turabanza tugahanga, iyo turangije guhanga turanivera, turaringaniza umuhanda. Iyo turangije kunivera turawukompakita, tuzana laterite tugakompakita, tugatsindagira. Noneho bitewe n'uko iterambere rigenda riza, tuzagenda tugenda twapgradinga uko iterambere rigenda riza. Naho stage ya mbere ni uguhanga umuhanda kugeza kuwutsindagira. Abantu bamaze kuhitabira n'ibindi nabyo bizaziraho. Yes, murakoze cyane. Ubwo nyuma yo gutunganya iyi site turumva ko dufite icyizere 100% ko n'ubundi kaburimbo iri hafi aho, nibyo ushatse guca ku mayanga cyane rwose. Hanyuma rero iyi zone turimo, reka dushishikarize abashoramari. Buri muntu uraha agiye kubwira umushoramari ijambo rimwe cyangwa abiri bimushishikariza kuza hano hantu. Hanyuma turasoreza kuri Kivu Dak nayo igire ikidutangariza. Yego, murakoze. Icyo ngewe narenzaho nuko turashishikariza abantu kuza kwitabira ino site, kuko twagerageje kureba ibibazo abaturage bajya bahura nabyo iyo bashaka kubaka, aba ari byo duheraho tubifatira imyanzuro kugira ngo umuntu uje gusaba icyangombwa byo kubaka hano yoroherezwe. Kugeza ubu ngubu ku rwego rwacu mu cyumweru kimwe umuntu aba amaze kuzuza dosiye imwemerera icyangombwa cyo kubaka. Iyo dosiye amaze kugeza ku karere, kuko dufite imikoranire n'akarere ya hafi na hafi, hari ibyo twumvikanye, uwo muntu nta kindi kintu bareba kirenze ku byo twamuhaye, rwose mu byumweru 2 ukwezi kumwe aba yatangiye kubaka. Urugero nk'uyu mugabo mureba munsi, iki cyangombwa cye nta kwezi yamaze agishaka, kuva igihe twe twamuhereye ibyo twagombaga kumuha byamufashe nk'ukwezi kumwe, ubu ngubu urabona ko yatangiye kubaka. Yego, murakoze. Yes, urakoze cyane. Thank you. Nababwiye uretse kampani abandi bagiye gushishikariza abantu kuza gushora hano. Yego, murakoze. Nguko twabivuze, turashishikariza abashoramari nguko aka gace kacu k'isite ari nziza, nibaze nguko rwiyemezamirimo tubwiye ibibanza dufitemo ni ibibanza 560, kandi byose bikenewe ko bigomba kubakwa. Nibaze rero ibyamaze kugurwa byaraguzwe, ariko nibyo bindi bitari byagurwa nibaze bagure kandi batugane, tubahereze serivisi nziza inogeye kugira ngo batangire babyubake. Murakoze. Yego, ni byiza. Turashishikariza abantu bose bafite ibibanza muri site. Hari abaguze n'abagomba kuza bagashora imari yabo muri site ya Rubona. Abo bose turabashishikariza ko kubaka bitagikomeye ubu byorohejwe. Ni ukuvuga ngo ushinzwe inyubako azaza mu kagari ka Rubona kugira ngo yubahirize itegeko, abantu bose bajye bamubonera hafi kugira ngo babone ibyangombwa byo kubaka mu buryo bwihuse. Kandi n'abari hanze nabo baguze ibibanza biri muri site, twabashishikarizaga yuko baza bakubaka kugira ngo site yacu itere imbere, kuko ntabwo umurenge uzongera kuduhereza kongera gukora indi site iyi ngiyi itagize itaruzura ngo bayubake. Ni karibu, turabashishikariza mwese kugira ngo muze mushore imari yanyu mu murenge wa Nyamyumba, mu kagari ka Rubona, muri iyi midugudu yombi ko ari 3, kugira ngo imari yanyu igere no muri iyi midugudu, mwubake, mushore ibikorwa byanyu. Ni amahoro, ni umutekano dukesha umubyeyi wacu nyakubahwa Perezida Kagame. Urakoze cyane perezida wa site. Udusoreza ni chef w'iyi site cyangwa se rwiyemezamirimo w'iyi site. Ijambo rero turihaye Kivu Dak Real Estate. Murakoze cyane, kandi burya uko mumbona nta nuko uwariye neza akaryama heza, arinzwe neza,
ku mutekano mwiza w'igihugu ndetse w'abaturage bose. Ndabura kuvuga, reka tuvuge ko Kivu Dark Real Estate ndetse na komite yose turi kumwe, ibi byose tubikesha imiyoborere myiza, ndetse iteka ryose iyo tuvuga turavuga ngo dufite umubyeyi mwiza cyane, nyakubahwa wa Repubulika Paul Kagame. Niba utugeza kuri ibi ngibi dutekereza, kuko niba umaze kubitekereza mbere yuko tubibagezaho. Ngaho rero niba mudukunda, mushaka gushora imari yanyu muri uyu murenge, nyabuna ni karibu muri sanga, ubu umunyarwanda, ubu umunyamahanga, uwo ari we wese utumva. Nta muhezo hano muri iyi site, ntago tureba ngo uri runaka, ubu mwera, ubu mwirabura, ubu uvuga ururimi runaka. Urisanga ni karibu cyane. Bagabo beza rero, rwose Imana ibaha umugisha kuba mwitabiriye ibi biganiro. Rwose GC, asante sana, akazi kari kugenda neza. Nyakubahwa kabisa Vice President wa site, Director Manager wa Kivu Dark Real Estate, ndetse na President wa site, twese hamwe nk'umuryango twavuge ngo turabakunda cyane, kandi burya ibyishimo twishakamo ubushobozi niko gukora. Murakoze. Yes, urakoze cyane. Reka tubibutse ko iyi site ifite ibibanza 560. Ikindi muri ibyo bibanza hari ibibanza byatangiye kubona ama autorisation deja, ubu wakubaka bimwe muri byo. Ikindi dufite abanyamahanga benshi ndetse n'abanyarwanda benshi bari kwifuza iyi site. Iyi komite mureba, ni mubona undi muntu wivanzemo muzahamagare, kuko hari abantu bari kwitwikira ijoro bakagira nabi bitwaje icyo bari cyo cyangwa se icyo bahoze, ugasanga bari kugenda bakora amafuti hirya no hino mu masite, ugasanga bari gupatika ibyangombwa. Kandi reka mbabwize ukuri, ubu gukora ikintu cyemewe n'amategeko nicyo kintu cya mbere cyaguteza imbere. Rero niba ushaka kunguka cyangwa gushora imari hamwe na GC ndetse na Kivu Dark Real Estate, uyu munsi nibwo wakabya inzozi ugakora ibintu biri clear byemewe n'amategeko. Twebwe turakuzana tukagushyikiriza ubuyobozi bwa site, bukakugurisha bimwe mu bibanza dufite hano 560. Tuyibutsa ko ubu 30% deja bamaze kubukinga ibyo bibanza. Muze mu bambere rero. Hanyuma rwiyemezamirimo agiye kudusezerera iyi gahunda y'uyu munsi ndetse n'iki kiganiro, kandi mwakoze cyane rwose. Mwakoze. Gira ijambo rya nyuma mubwira abanyarwanda dusoza. Ijambo rya nyuma nasorezaho ni ukuri, nimuze mwitabire ino site, ni nziza cyane cyane. Mu masite menshi twakoze, iyi ngiyi niyo ntekereza ko mvuze ko ari iya mbere, ntago naba mbeshye. Ikindi kandi ntekereza ko ikijyanye na serivisi uburyo zateganijwe gutunganywamo kugira ngo bifashe umukiriya, byihutishe igahunda ze, muzajye muza mugane aba bagabo baje kuduha iki kiganiro, bazajya babageza kuri iyi komite. Iyi komite ibyo izajya babwira biri mu murongo, biri mu mucyo. Ni ukuri icyo nasorezaho ni ukubabwira ngo karibu, kandi nta kibazo na kimwe muzahura nacyo. Urakoze cyane, urakoze cyane. Naho ubutaha rero duhurire muri site, kuko ubu ibibanza murabizi ukuntu ngurisha ibibanza cyane, ubwo tugiye kubirwanira. Uza mbere niwe ukitwara, nakunda. Ibihe byiza, turabakunda cyane.